byashyizwe muri iki kibuga byose bishobora gutuma match datangira. Tuguciye imbaraga mu izina rya Yesu, reka abantu bahumanuke bakina umupira bicaraho bagenewe. Turahagarika karande imbaraga z'umwijima, iz'abarozi n'abakonikoni, abapfumu badashaka ko uyu mupira utera imbere mu izina rya Yesu. Reka abantu nka ba Claude, reka abantu nka ba Tupac, reka abantu nka ba Nafet, reka abantu nka ba Haringingo bumvikane. Shyira ubwumvikane muri stade. Turaciza imbaraga za daimoni watumye abantu batumvikana. Abanyarwanda turi mu gihe cyo kumvikana, icyo kutumvikana nta gihari. Duciye intege ibihaguruka byose kurwanya umupira w'inyarugenge mu izina rya Yesu. Dusabye twizeye kubikoze, amen. Mu minota mike amacu aratangira mu izina rya Yesu. Aya madayimoni ngize icyizere araneshejwe. Abantu bagiye kuva muri dressing room, abantu bagiye kuza. Imbaraga z'Imana nizikore. Aperi igiye kwicara hayoreye igihayo, amen. Mu izina rya Yesu nawe nabikumva. Sengesho rirakoze. Kanigendere urangura zogeze Imana. Hashimwe Imana itabaye. Nawe ubundi iyo bitaba amasengesho nitwari bikini. Abadakorana n'imbaraga z'umwuka mubi, ahubwo bakorana n'imbaraga z'ijuru kane, baje guteza imbere Abanyarwanda. Ni Action College, ishuri rya mbere kabisa ryigisha uburyo bukomeye cyane abantu kumenya kuvuga indimi neza kandi mu gihe gito cyane, Icyongereza, Igifaransa, Igishinwa, Ikidage ndetse n'izindi zose. Ubu rero bateguye uburyo bwo kuzigisha abana mu biruhuko muri iri shuri nonyine, ushobora kubona permis na provisoire mu gihe gito udatsinzwe. Reka nonyine mbishimangire, nta utsindwa muri Action College. Muri iri shuri rero kandi wanahigira imyuga itandukanye. Agashya bazanye imashini aho abato n'abakuru bihugura mu gutwara ibinyabiziga muri kategori zose mu buryo bw'ikoranabuhanga rigezweho, aribwo bita Car Driving Simulator. Ni honyine mu gihugu wayisanga. Gana amashami ya Action College muri Shik, Nyabugogo, Remera ndetse na Musanze. Hamagara 0782426268 cyangwa 0788630395. Africano yongeye kubazanira ya pate jaune y'uburyohe cyane kabisa mwakunze ituruka mu Misiri. Iyi pate jaune irangwa n'umuhondo urenze uw'igihagari cyangwa se umuhondo w'igi ku isahani. Ifite uburyohe bwayo ntigombera imboga. Ubu urayisanga mu gihugu hose muri za supermarché, ku mabutike yaho iwanyu ndetse no ku masoko hirya no hino. Akarusho ubu noneho yaje ifunze mu ipaki y'ibiro bitanu ariko igabanyije mu magarama, ku buryo buri wese aha bijyanye n'ubushobozi bwe. Ibyo bigatuma ibikika neza. Ni nziza ku muryango ko itubuka cyane agapaki kinusu ubwako gahaza abantu batanu. Hamagara 0783 6685 20. Hamagara 0788 7029 945. Ndumva mbizi cyuye amavuta gusa nashizemo. Reka Axel afate umwanya ugeze ku Banyarwanda mace. Imbaraga za nari nsigaranye zazanye aperi na ako nari ndabonije amavuta arashanye. Reka ngende ndadandabiranye, nta ikindi kintu nasengera usibye kureba ko mace yatangira. Mace igize delay y'iminota 20. Murabyumva tubivuga mukagira ngo birasekeje ariko birababaje. Kubwa imbaraga z'Imana tubonye abakinnyi yemera kuva mu Rwanda ari Aperi na Leo ariko muri bench bagiye mu kibuga. Aba bench baricaye bose, baricaye bose ndabona n'abakinnyi ku mpande zombi bemekeje mu kibuga. Aperi yamanutse icyo kwicara aho donc Aperi yagiye mu mwanya wayo, yagiye mu mwanya wayo barwaniraga umwanya wari ugenewe Rayon Sports. Rayon niyo yawugumanye kuko niyo yari iwandikiwe n'ubundi. Aperi ijya mu wayo yari yabanze ngo Rayon yayiroze. Ariko kubwa imbaraga z'Imana ubwo nzasubira akanyarira gushaka andi mavuta angahe nari mfite. Anshizemo. Musengera abasifuzi ariko kuko iyi nazi iraha umusifuzi ashobora no gucangangirwa agatanga penalty umupira bawukoreye muri centre rwose. Musengera abasifuzi rugangora ku masakaramentu ufite. Abandi bati chapure rwose urwande ku basifuzi bacucuri badacangangirwa. Igikombe cy'amahoro cyaje mamahane. Mane shobora bino birakomeye cyane. Cyabita controversy. Kwizigira. Ya. Reka rero twongere mu kanya ubwo abantu bakurikira match kuri Magic Sport TV ndetse no kuri Radio Rwanda. Ngendagaruka muri half time. Mugire match nziza cyane Rugangura. Ubwo nizere ku mwuka nawe umeze neza. Abanyarwanda mukurikire match igiye gutangira. Ubwo iratangira 2025. Ya. Reka rero. Banyarwanda kazi.
abumva ururimi rw'ikinyarwanda, abaturanyi badukunda mwese, abakunda ruhago nyarwanda, twongere tubahe ikaze kuri stade mpuzamahanga ya Huye, abera umukino wanyuma hagati y'ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya APR Football Club, umukino wanyuma y'igikombe cy'amahoro, umwanya wa gatatu wamibutsa kwegukanwa n'ikipe ya Mukura Victory Sport, nyuma yo gutsinda ikipe ya Kiyovu, igitego kimwe ku busa, mu minota mike cyane umusifuzi wa kane, Chuchuri araba, aduhaye go ahead kugira ngo umukino utangire, ariko kandi ari nako yunyirijwe na Karangwa Justin ndetse n'abihoyiki akaba aribo bari buze gusifura uyu mukino. Akisere rero reka nongere ngo ikaze wirwe neza, ameze neza, aforme kabisa, nizere ko akazwa rwa karuko kama saje kagenze neza, imbuto waziriye, nizere ko amazi menshi wayanyweye ku buryo rwose abantu bagomba kumva umupira ko wo mu kinyejana cya 2022 ngo tutarakigeramo. Oya nibyo niko bimeze no mukino okomeye cyane kabisa, nubwo habanje kubaho impaka nyinshi cyane muzo kuri ibirimwe tugenda tugarukaho buri munsi tuvuga duti uyu mwanda uzashira ryari, iyi myumvire iciriritse cyane izashira ryari mu banyamupira bahangaha mu Rwanda. Biragoye ko twabona rwose umupira utera imbere abantu bagifite imyumvire nk'ingiyi, navuga ishaje, imyumvire itajyanye n'ikinyejana, itajyanye n'ibihe turimo. Mu byukuri ibi bintu abantu benshi bagiye babigarukaho benshi cyane, ariko gucika byaranze ibi bintu by'imbaraga z'umwijima, ibintu by'amarozi. Sinicara aha kubera ko haranduye, sinjya mu rwambariro rwanjye aho nakagombye kujya kubera ko haranduye, ibi bintu sinzi igihe bizarangira. Mu byukuri hanyuma rero uyu mwanya akaba abakinnyi ku mpande zombi, haba ba Rayon Sports n'aba APR bagiye mu ruziga ari hagati mu kibuga, ngira ngo rero kwibuka bahitanwe n'ibiza, twibukiranye neza ko amafaranga yinjiye kuri uyu mukino 50% azajya no gutera inkunga no gufasha imiryango yagizweho ingaruka n'ibiza byabaye mu majyaruguru, uburengerazuba ndetse no majyepfo y'u Rwanda. Hanyuma Axel mugiye bafata uyu munota ngira ngo twanyuramo muri liste y'amakipe yombi abakinnyi bagiye kubanza mu kibuga, nubwo twari twabanyuzemo mu kanya mu isesengura, ariko hari abantu baba bagifungura radio muri uyu mwanya. Ikipe ya APR Football Club mu izamu arabanzamo Ishimwe Pierre, hanyuma kapiteni w'uyu mukino ku ruhande rw'ikipe ya APR Football Club ni Burya Prince, arafatanya na Ishimwe Dieudonne Mutima Defense, Ombalenga Fitina aranyura kuri kabiri, hanyuma uwo bita Ishimwe Christian aranyura kuri gatatu, uwo bita Mugisha Bonheur Kazemiro aragati mu kibuga arafatanya na Ruboneka Jean Bosco, hanyuma Mugisha Gilbert aca ku ruhande rumwe, kwitonda Aleba akaca ku rundi ruhande, batakije babiri aribo Nshuti Innocent ndetse na Bizimana Eric. Yes, ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports mu izamu harimo Hategekimana Bonheur ambere nimero 13, hanyuma umutima wa defense harimo Rwatubyaye Abdul ambere nimero 4, ariko na Mitima Isaac ambere nimero 23, hanyuma gato cyane ku ruhande rw'uburyo twa Mucyo Didier Junior na nimero 14, ku ruhande rw'imoso twaganishuru Ishimwe Eliana nimero 16, hanyuma hagati mu kibuga harimo Ngendayimana Eric ambaye nimero 5, hakaza Rafaelo Osaluwe Olise na nimero 7, hakaza imbere aba gato cyane Luvumbe Ritsenzinga Vreki no mtoto wa Gombe Kinshasa, hanyuma hakaza Musa Eseno Simba mwana wa Kabakana nimero 20, ariko kandi na mugenzi we ku ruhande rumwe yitwa Ojera Joki amu Uganda ni Anta Moizi yambaye nimero 2, hanyuma Leandre Onana Willy Esomba yambaye nimero 10, akaba aribo babanje bakorana rwa ekipe ya Rayon ikipe Rayon Sports, hanyuma rero abasimbura na Adolphe Felicien Haji Arsene Prince, akaza Master Samuel, akaza Mufanwe Jean Marie Vianney ndetse na Kanamugire Rogers. Nyuma yo gutombora kucyo bita TOS, ikipe ya Rayon Sports niyo itangize umukino, hanyuma Rayon Sports igiye gutsinda yerekeza mu mujyi rwagati wa Huye cyangwa se bita ku karere ka Huye, mu gikipe ya APR Football Club igiye gutangira itsina yerekeza mu Rwawe, cyangwa se nko kuvuga ngo igiye gutsina yerekeza i Kigali, ubwo ni kubazi uko stade ya Huye yubatse muri rusange. Umukino isaha yari yose ukaba ugomba gutangira ku isaha 9:26, mbona abasifuzi bavuga bati muri tayari, cucura abaza muri tayari,
akarero aba aduaye uburenganzira bwo gutangira umukino ku isa 27 tubaye ikaze kuri Radio Rwanda duye ikaze rwangura Axel Gasobamo kabisa akabaro kwemeze rero akabaro ko bemeze ndabona biza gusaba ko natwe tuza guhaguruka kuko stade yagira fuka no hejuru ku buryo aha ngaha rwose abantu baje kureba umupira buzuye bagera inyuma barahagaze ubwo rero bikaba bisaba ko natwe tuzajya ducishamo tugahaguruka kugira ngo ibintu bigende neza akaba rero aroka ngoko ibintu byifashe akaba ari uko ibintu byifashe bariza mu kiraso cy'ikipe papere shuta tansiyo tereka hasi ariko umusifuzi aravuga ati mu byihorere ishoti ariko boneri umupira arawurenza no gutereka imbere za murya boneri umuzamu wa ekipe transporo shuta afashe umupira arabinjirana mu rubuga rw'amahina ashaka kuhita tera ariko bamuturuka inyuma gato cyane umupira barawumupapura ashota ukuguru k'umuntu ashobora kuba babaye ariko ndabona uwo bita Yannick amuhagurukije akazuba kabisa k'impanga bagabo aha ngaha kuri stade ya Huye kabisa kabisa izuba ryinshi hanyuma ibi bintu ntago ari ubwa mbere tubivuze abantu babifite mu nshingano ubwo birajya muri ubwo no vanga ubuvugizi kuko iyi stade iri mu maboko y'akarere ka Huye birumvikana hakaza minisiteri ifite siporo mu nshingano ubwo hakaza atansiyo reka turebe Gilbert arabasigo imbere y'izo munshuti hanze gato la zamukana umupira yihuta cyane Gilbert ku ruhande rw'ibumoso genda guruka nk'ingeragera genda nka reno 21 yinjira mu rugo rw'amahina ahindura umupira muri boxara muri penalty ashakisha ikirenge cya Mzenchuti Innocent ateresheje ukuguru k'ibumoso amera nk'unyereye umupira ntiyawushyira ku kirenge neza bwari uburyo bwiza cyane kabisa ikipe ya Pera yibonye ariko biranga ubona ko muri iyi minota ikipe ya Pera isa nkaho iri gusatira nibyo navugaga mvuga nti ubuvugizi yaba akarere ka Huye abafite mu nshingano ibikorwa remezo by'iyi stade niko navuga wenda yego abantu bashizemo izi AC cyangwa se ikoranabuhanga cyangwa se izi mashini zituma haza amakayaga iyo hashyushye nk'uku ngoku bazisize inyuma umuyaga rwose ntago hano banyamakuru ubageraho pe cyane harashyushye byo mu rwego rwo hejuru ubwo rero abantu bazakora ubuvugizi uyu muyaga rwose AC bayegeza imbere kuko inyuma irahuha ariko igahuha nta muntu uhari aya ngo kwemeze rero ko Frenchy Paper rya guterwa na Ishimwe Christian imbere gato cyane kuri ngo mosafu ya kona neza mu yomfuruka stade ya kubisi ashwanyutse yuzuye no hejuru abafana ba Pere bafite utudarapo hano bavuga bati ni atar ati turagitwara icya kabiri hano kufe ajya guterwa na Christian mu mosoye nziza cyane Imana yamuhaye arayizamura ariko promepe tumupira bawukuramo ngaruka kwa ndehe kwa Mborenga Mborenga arayipasa kwa Yannick isho tariko fata umupira neza cyane Boneri shoti rikomeye rya Tiona Yannick umupira kwa Ganijuru umunani rw'imoso rwareyo Ganijuru arizamukira Ganijuru eriya Ishimwe arayicomeka neza cyane kwa Ruvombo Ruvombo bamukorera ikosa ku Fly Chipe Rayon Sports ikosa ruboneka rukuba inkondo John Bosco akorera Ruvombo akaba ari ukwemeze rero iminota yo imaze kuba ingahe imaze kuba 4:25 umupira kwa ndehe kwa Didier atansiyo Jean aramusubiza amutereka hasi ku Fly Chipe Rayon Sports ikosa Christian akoreye Joakim Mojera 4:25 umupira kwa ndehe kwa Didier atansiyo Jean aramusubiza amutereka hasi ku Fly Chipe Rayon Sports
ikosa Christian akoreye Joachim Mojera uyu mugande wo mu misozi yazaginja abantu batwumva batwumvira mu gihugu cy'abaturanye cya Uganda abantu batwumva bari za Masaka na za Kabare abantu batwumva bari za Kisoro abo bose tubasuza kabisa abashije mugamba kimugumire kaba rero arukomeza ya kofre kipe ya Rayon Sports yagiye guterwa na Ruvumbo imbere gato cyane kurandi gw'uburyo nubwo agiye guteresha nubwo ateresha imoso ariko umupira ukaba uri mu ruhande rw'uburyo ariko baravuga bati imipira yose imiterekano kabisa akaba ari witera umupolisi abwira uwo bita Simana ati we byo bya byo gufana usara icara Simana amubwiye ati koko naje gufana kuki unyicaza attention reka turebe attention reka turebe izamura Ruvumbo we umupira ukuraho attention o salue imbere zam isho wati hanze o salue aragerageje uburyo umusore wa ekipe ya Rayon Sports munyanijeri ari kumpira utera hanze ya uteri wabira rwose mu mijyi nka za Abuja akaba yaratabaye kubera ko hari yagiye kuri icyo bita contre attack nyuma y'uko umupira bari bakuye abasore ekipe APR ayiburizamo rero ahita arekura umukwaje uremereye cyane ariko umupira utahanze awutakure cyane nabona ikitwa fan club zamenetse yitwa buhuru ntago nari nyizi cyangwa ni buhuru fan club y'urubavure bari irandu rwa mwana w'umborboy yitwa buhuru buhuru hari inyuma y'izamu buhuru fan club ubwo ni buhuru buhuru urumva harimo lucky jersey gikundiro family dina ya diaspora ibirunga gikundiro forever Le Boy du Sud, Match Generation, Aho Sezirari, Anima, Epiara Nazo Ievana, Fan Krebena, Numuazo, Morava, Online, Izamarere, The Warriors, Namandi, Benshi, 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 Gitignolo, Anima Gizosa, The Bro Family, Zadream Unity, Ninishi Kabisa, Ayatrebi Kufra, Watujae, Aitangana, Behira Yanike. Attenzione Zamuchira Yanike, bamukorera ikosa osalue. Amukorera ikosa osalue. Amakosa arakoze mu rwatubyaye rumureba ukabona ko atari muri match. Niba ari ukubera ukuntu baje babinginga ubona batabishaka. Umuntu witwa rwatubyaye, umuntu witwa Onana, Onana we niba nukwe nta imipira myinshi ari kubona. Ariko imipira mike babonye urabona ko bahise banayibakora urabona ko bata. Ntabwo ari mu mukino wenda, sinzi wenda bashobora kuba batarashyuwa Claude. Ariko urabareba ukabona rwose ko wapi attention Christian umupira arafunga kurandi gw'umoso yo ni aperi attention shira umupira kwa Bosco ruko inkondo season pire nyamaga twa cyane Casemiro umupira muremure cyane ashakisha Ombolenga kurandi rw'uburyo arayifunga Ombolenga imbere zo mukona kona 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 ya APR kona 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 uwabitaga ni juru Elia aratabara shira akagurari umpira awushira muri kona kona ya mbere ya APR kabisa igiye guterwa na Ishimwe Christian musera APR yagusimukora muri AS Kigali akabaroko bimeze kabisa attention kona Christian Komono towa munana arayizamuro kongana mutwe bakizizamuro Ruvumbo arayifunga neza arizamukira Onana Onana counter attack ekipe ya Rayon Sports Onana mukiranye umurongo Onana imbere izo nje hanze Ruvumbo umupira azamukanye Onana yerimi na batandatu imbere izamaraga pasa kezo chanaria Ruvumbo agiye kurakura mu kwajo pira utanze kweri kweri yewewewewewewe yari counter attack ete ubwoba Onana afashe umupira arasanza agera imbere Ombolenga amutera za pireri izo bita fora ndajya he agenda anyuranya amaguru uwo bita Ombolenga biramucanga biramuyobera bari zamukera katurebe akaba kandi cyane bakora ikosaria uwo bita Didier akorera ikosa amuvandimwe Gilbert Mugisha Rayon Sports irasigitego kitaratwa
akazi gakomeye cyane kuyu muntu mubi cyane w'umugome witwa Onana. Fata umupira ukura mu rubugara mu murongo w'abanye mu kibuga kabiri, ariruka agera imbere zamu, comeka pase kwa Ruvumba asigaranye n'umuzamu.